Karibu rwose tugukorere. Mubwire urashaka iki? Karibu rwose tugukorere se tugukorere ku musatsi. Bo nta kintu tubwira, uriyogoshesha. Ni karibu tugukorere. Umugore wanjye ari. Umugore wawe? Umugore wanjye ari. Siko nkubita wawe. Njyewe umugore wanjye mbwiye ko yaje muri iyi saro nta handi hantu aza gukoresha. Ndababaza umugore wanjye ari hehe ko mushatse nkamubura. Nose yaje ryari? Igihe yaziye. Igihe yaziye. Twiburiye abakiriya inyungu nawe ashatubwira ngo kuva mu gitondo umugore yambwiye nta yindi saro ajya akoreshamo. Turakorera n'umwe none uri kuza umubita mu mugore wawe. Sha ndashaka umugore wanjye. Ubundi se kandi wa mugabo we ndashaka umugore wanjye. Umugore wawe ndamuhetse mbana nawe ku buryo mbiwanyu mwikuriye. Umugore wawe ndashaka umugore wanjye. Muko nta mugore wanjye wageze hano. Umugore wawe se yageze hano ryari? Twe twiriwe twicaye hano twiburiye abakiriya nawe uzanye. Uyu mugabo n'ubushize si ubyibuka. Ubushize si ubyibuka. Kuva nta mukiriya turabona. Ni gute njyewe umugore wanjye kuva mu gitondo yambwiye ngo aje hano. Reba igihe magereye. Genda bwiriwe ngeze mu rugo muri byo. Ubushize urabyibuka. Wa mugabo nshaka umugore wanjye. Wa mugabo nshaka umugore wanjye. N'ubushize urabizi. Nta migeri nagiye nsaba. Umva ndashaka umugore wanjye. Tugaserera. Ubushize urabyibuka ukuntu uyu muhungu wanjye afuramo. Wa mugabo ndashaka umugore wanjye. Ndashaka umugore wanjye wa mugabo. Wowe tubangamira mu kazi kacu. Wanze kure. Wanze kumuhetse. Ariko uzi umugore wawe. Uzi umugore wawe. Wajya kuza kutubangamira mu kazi. Uyu si umugore wawe. Kuva mu gitondo nk'uko. Wari wanyuze he wowe? Wewe wanyuze? Uwo si umugore wawe. Uvuye mu rugo mu kanya igihe waziye. Naje ariko udahari nibwo nkiza. Nta none abwiye n'iki gihe waziye? Ntabwo mbizi. Ariko si uri kuki. Kandi umaze kunanira. Umaze kunanira. Wagabanyije gufuha kwawe. Umugabo wawe arinze. Wagabanyije ibyo gufuha uza kutubangamira. Yenda kuragira ku buryo yirirwa kumva. Ubundi ni ukubera icyo ugenda uteza ibibazo ahantu hose ntunyizere. Reba ukuntu yaje kutubangamira mu kazi arimo kuniga umukozi dukorana nta soni. Umuntu w'umupapa. Ntiheranyije ubuvuzi ntirwari ruzi. Umuntu w'umupapa. Uyu nawe abikwiye usa umugore wawe. Wagiye n'abana ubu ahantu hose nzajya nyura ngo dore wa mugore wa mugabo wa mugore wa mugabo. Oya nta kintu watubwira iyo ngeso. Nyine munyihanganire. Ntabwo ariko nawe ntuzajya uza ujye umenya ko. Ndanarambiwe ngasigara wakoze. Nyine mwihangane. Oya wewe nta kwihangana n'undi munsi. Ntabwo byarangira gutya. Mwese wowe ukansanga mu kazi ko ibintu bihanirwa n'amategeko ukaza kunkubitira mu kazi. Habayemo kwibeshya ubwo ngubwo nyine. Oya nta kwibeshya. Kandi ndaza. Gabanya ibyo byo gufuha ujye ufuhira abandi. Mwihangane rwose. Nyine dukurikirane.